Yes, ndagusuhuje nanone ngo ayikaze kuri Rwanda Papa Raz TV ni Vili Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya mpaka kugeza tuyasoje. Please gerageze duhe subscribe noneho ubundi ubashe ukurikirana amakuru yacu neza gatanu kuri gatanu taturiye mu mibare. Wibuke ukande ku nzogera ubashe kujibona amakuru mu gihe ageze kuri televiziyo ubu wa mbere kujya ukurikirana na aya makuru byihuse cyane. Niba amaze kubikora yongeye kwihutisha cyane nkujyane mu makuru atari hivumbi naguteguriye. Nanone Perezida Zelensky akomeze gusaba kwinjira mu muryango wa Otan, arimo akimara kohereza ibaruwa ye mu muryango wa Otan. Urumva ko nta n'iminsi ibiri yatambuka akomeje kubashira kuri pressure ndetse ababwira ati ko nta kintu muri kunsubiza bimeze bi nubwo ari kohereza ama SMS atandukanye. Ibingibi byaje kubonwa ndetse n'ushinzwe kwakira amaretre aramusubiza ati buretse gatoya ibi bintu ntabwo ari byo kwihutirwa ndetse ugomba kuba uko byagenda kose uba patient kugira ngo ikibazo cyawe cyangwa ubusabe bwawe buzakorerweho inama noneho barebe igikurikira niba wemererwa kuza muri Otan cyangwa se niba baguza bizaterwa nibyo bazagutegeka. Ibi ngibi ntabwo byigeze bishimisha umugabo witwa Perezida Zelensky mu byibuke neza. Mu makuru yandi nari nabibabwiyeho Perezida Zelensky yahise abasubiza arababwira ati se abo bishinzwe ni bantu ki ku buryo badashobora gukonfirma yenda bikava mu nzira. Ntabwo bigeze basubiza Perezida Zelensky gusa biragaragara ko afite huti utamenya naho ari kuyikura. Ndaje nkubwire icyo presidency ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavuze ndetse yamenyesheje Perezida Zelensky nyuma yaho nayo yari imaze kumenya yuko byanze bikunze uyu mugabo arimo gushira pressure cyane kuri Otan kugira ngo babashe kuba bamwakira muri uyu muryango. Reka nguhikaze rero wowe tujye kumwe muri aya makuru. Ushobora kuba uri mu Rwanda mu murwa mukuru wa Kigali cyangwa uri mu ntara za Rubavu za Nyagatare ndetse na za Byumba. Aho ngaho bamwe bari Gatuna abandi bakaba bari za Kagitumba Imatimba ariho mudukurikiranira tubahaye ikaze. Niba uri muri ibyo bice ujye wiyumva ko ari wende kubwira. Niba uri Kigali ukaba ariho utwumvira ikaze abasirikare muri Gako n'abandi muri za Gabiro n'abandi bari muri za batayo zo muri Kigali. Namwe ndabizi ntabwo mujya muhwema kutwumva ndetse n'abapolisi namwe tubahaye ikaze muze tubane muri aya makuru atari hivumbi hanyuma turusheho kugenda dusobanukirwa uko isi ihagaze. Abatuye Burera tujya tubibona batwandikira n'inyamasheke ndetse na Karongi namwe turabibona guys turabemera bigaragara ko mudukunda cyangwa se mukuru kuba mukunda amakuru tubagezaho. Reka nihute ngerageze mbibutse gatoya ku yindi baruwa nk'uko nari nayibabwiyeho ya Perezida Zelensky asaba kwinjira mu muryango wa Otan aho yavugiraga yuko ibi ari byo bishobora kubabaza Perezida Putin mu buryo bushoboka bwose ngo nubwo atazahagarika intambara kuri bino bice yihaye ngo ariko kandi ibintu bishobora kumubabaza cyane nuko yakwinjira muri muryango wa Otan ngo noneho nibwo yashobora gupfana agahinda. Ubusabe bwa Perezida Zelensky yakomeje kubwohereza yarabwohereje ariko kandi akomeje gushyira pressure cyane ku bashinzwe gusubiza niba koko azemerwa cyangwa se atazemerwa kandi we ari kwibaza yuko yibaruwa yenda ye bati batayihaye agaciro ariko siko bimeze. Abashinzwe kwakira aya mabaruwa bayakiriye ndetse baramusubiza bamubwira ko agomba kuba ari patient kuko igihe icyo ari cyo cyose bashobora gukora inama bashobora kubisubiraho bakabyigaho. Ntabwo ibingibi byashimishije Perezida Zelensky kuko yumvaga ashobora kubona yenda nka ka message kamubwira ati iturize gatoya turabizi n'ubundi tuzakwakira. Ibi yenda nibyo byajyaga kumuhumuriza umutima we akabasha kwicara atekanye. Ako ka message rero siko yabonye ahubwo yabonye indi itandukanye ni Muri presidency ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabo rwose iyi kopi bayibonyeho babashije gutangariza Perezida Zelensky aho bamusabaga bamubwira bati gerageza
uburetse gukomeza kwinsista ku bintu byo kwinjira muri Otan kugeza ubu ntabwo ibyo nyibyo ari byo byugarijwe cyane ati ikintu gikenewe cyane kugeza ubu ni ikintu kimwe kugerageza kureba ukuntu wagaruza ibice byawe ndetse kandi urabizi ko twakwemereye gukomeza kugufasha mpaka umurusi yavuye ku butaka bwa Ukraine rero wirangarira cyane ibintu bya Otan ngo biguteshe na position kuko ntabwo ari ibintu bishobora gucya mu gitondo ngo bakubwire ngo twakwemereye kwinjira mu muryango wa Otan ati kandi murawe urabizi neza ko hari ibintu bimwe na bimwe utujuje bishobora kukubera imbogamizi guhita winjira muri uyu muryango wa Otan uyu nguyu ndetse n'umuvugizi wa presidency wavuyeyo agerageza gusubiza perezida Zelensky aho yageragezaga kwerekana yuko we ari ready kwinjira mahanga Amerika yo yamugiriye inama yo kubanza kureba ukuntu yagaruza umutekano muri biriya bice ndetse akagaruza n'ibice bimwe byagiye bitwarwa ku gihugu cye baramubwira bati twe tukuri inyuma kandi tuzakomeza tugushyigikire ariko ibya Otan reka kubishira imbere cyane kuruta uko wagaruza ibi bice niba wibuka neza mu yindi nkuru nari naguhaye ndaza kuyikwibutsa nyubwo yasabaga yuko yinjira muri uyu muryango wa Otan yakubitaga agatoki ku kandi avuga ko aribyo bishobora kuzababaza umugabo witwa Putin rero kugeza ubu nibi ngibi ari gukora ni ukugira ngo amubabaze ariko abari kujyamo nabo ubwabo bigaragara ko bashobora kuba batinya umugabo witwa Putin ngaho bikurikire nkwibutse ibya mbere uko byari byatangiye nsubiye mu kibuga cy'imirwano muri Ukraine Perezida Zelensky nari imaze kukubwira yuko aho yahuriye n'abandi bayobozi bagize guverinoma ya Kiev ahangaha niho yahise ababwira ibitekerezo afite ndetse bose abangaba bari bahuriye mu nama babyakiriye bihuta cyane ndetse bahita bandikiramo niyo baruwa yo kwemera yuko bashaka kujya muri Otan bose babisamiye hejuru baravuga bati nubundi nta kintu tukiramira nta nicyo nubundi tucyubahaho Putin ibi twari kwarabyirinze kugira ngo turebe ko uyu mugabo yahosha gukomeza arwana natwe ariko byabaye iby'ubusa noneho reka natwe dukora ibishoboka byose tumwereke ko uko atubabaje nawe ariko dushobora kumubabaza kandi mwibuke ko abadukurikiranye ibi ngibi ni nko kushimashima kunda y'umugabo witwa Putin kumva ko igihugu cya Ukraine kiri muri Otan ibi ngibi nibyo bintu bya mbere birwaza Putin umutwe rimwe na rimwe akaba yaryama iminsi igera muri 5 nta bitotse abona noneho rero uratekereza biza kugenda gute perezida Zelensky yemereye Otan yuko ayemera kujya muri Otan anawe akongera akabishimangira ari kubisaba nkuko muri kubireba aho mu mafoto murimo murabona ahantu Vladimir uyu nguyu Zelensky afashe ikintu cyitwa urwandiko asohotse mu nama yasohotsemo ari kumwe na bagenzi be iri urwandiko yari yamaze kwandika cyangwa se ibaruwa yari ataranayishyira no muri envelope ahubwo ari kuyibungana aho yari ari kugenda nawe ubona rwose ko ibintu byisa n'ibyamucanze nibwo yagendaga ahura n'abanyamakuru muri aba banyamakuru hari harimo wa Al Jazeera ndetse harimo n'uwa The Reasons ndetse na Globa na France 24 na France 24 zikorera aho ngaho muri Kiev n'ibindi binyamakuru nibwo byamubonye agendana urupapuro ndetse yamaze no gusinyaho urupapuro nibwo bakomeje gushaka kuganira nawe noneho arababwira ati reka nimwirushye nimugira ikibazo rekanze ngende muze tugende nge kubatangariza ibyo niyemeje gukora kuko ndabona nta n'ikindi kintu tukiramira abanyamakuru urabyumva nawe ubwo bakibabwira gutyo baje birukanka n'abandi bahamagara bagenzi babo mu kuba barimo kugenda uru rupapuro umuyaga waje kuruhuha noneho ruhita rwikubita hasi perezida Zelensky bagenzi be
bahita baba ari bo bihuta kurutoragura ngo barumusubize. Shushanyamo agafoto aho ngaho iyo imvura yajyaga kuba iri kugwa cyangwa aho ruguye hari amazi rwajyaga guhita rucikamo kabiri, ariko kandi barutoraguye bararumuha. Nibwo rero yakomeje kugenda nabo yari ari kumwe nabo ahita aganira n'itangazamakuru. Mu kuganira n'itangazamakuru ntabwo yigeze ajya kurya indimi, yatangiye arabasobanurira arababwira ati uru rwandiko rero mureba ni urwandiko rwo gusaba kugira ngo ninjire mu muryango wa Otan. Ibingibi mbyeme akivuga gutyo ibinyamakuru hafi ya byose byaguye mu kantu, ati ibingibi nemeje kubikora nyuma y'agasuzuguro ka Putin kutwibira ibice ku manywa y'ihangwe ava isi yose ireba, habe no kuba gutekereza kuba yabitwara mu ijoro abitwara ku manywa. Rero uko byagenda kose nubwo tutazahagarika intambara muri ibi bice, ariko byanze bikunze ibingibi rwose turabona igikwiye kubyishyurwa kuba byababaza Putin mu buryo bushoboka bwose, ni ukuba dushobora kwemeza yuko twinjiye mu muryango wa Otan. Rero ibingibi abanyamakuru bagerageje kubaza Perezida Vladimir, bamubaza bati kubizi neza ko mu bintu Putin adakunda no kumva ndetse adashaka, uratekereza namara kumenya yuko wemeje kugiye kujya mu muryango wa Otan urabona ikiza gukurikira hari iki? Haravuga ati ntacyo nkiramira. Urumva byanze bikunze niba ari ukurwana n'akazi ntambara tuzarwana, ariko jyewe Imana ifashije cyane Otan yakora ibishoboka byose ikanyinjiza muri uyu muryango vuba na bwangu, kuko ndabizi neza ko ariko kubabaza umuntu witwa Putin. Ati jyewe nari narabyirinze ndetse mu bitangazamakuru byinshi nakomeje kujya mvuga yuko tudakeneye kujya muri Otan ndetse twaranabyibagiwe, ariko ibi byose tubikoze kubera yuko Putin atigeze atwubaha, ndetse ikindi cya kabiri yashatse gukoresha igituza ku gihugu cyacu. Natwe rero tugiye ubungubu tugomba kwivugira tugakora ibyo dushatse, nta mpamvu yatuma atubabaza ngo twebwe dukomeze kurebera. Kugeza ubu rero Otan nta kintu iraba gusubiza uru rwandiko rwa Perezida Zelensky yamaze kwandika arimo gusaba kwinjira muri Otan vuba na bwangu. Nicyo kintu dutegereje kureba Otan icyo igomba gusubiza, ariko kandi kugira ngo umuntu ajye muri Otan cyangwa igihugu hari ibintu byinshi uba ugomba kuba wujuje, kandi bigaragarira buri umwe wese yuko Perezida Zelensky atarabyuzuza ndetse atanabifite. Ubwo rero ntawe uramenya neza niba baza kumucisha mu idirishya bakamuta muri salo, ntabwo turaba kubimenya. Ibi byose turategereje kugira ngo turebe. Ngayo nguko icyo nakubwira cyo intambara yo intambara iravuza ubuhuha mu bice bya Luhansk ahitwa muri Laimane ndetse na Donetsk hafi cyane ahangaha hafi no mu nkengero z'ikibuga cy'indege. Izi ntara ebyiri zo zirugarijwe cyane imirwano ni yose. Reka tugaruke mu kanya Uwiteka guhezagire.